Twarize, tuhaye tubyara, dufite ibyo dufite byose dusa nkaho bitatureba. Biri shamed kubona abamama batoya nta contribution dufite muri ibi bintu. Biri shamed kubona Biteye isoni, nta ruhare. Biteye isoni kubona abakobwa n'abadamu batoya nta makuru tuzi ibi bintu bihabibera iwacu. Mwumve kugera aho umuntu arwara iriya ndwara wenda kubera ikiro cy'isukari, ushobora kumuheza $5, umuntu akagenda akagura isukari. Gusa ibintu biri shamed. Rero nta magambo menshi, gusa wakora utakora ni ubwoko bwawe, kandi kuba ari ubwoko bwawe ntibisaba kuba warahavuke cyangwa ubazi. Ni amaraso, ariya ni amaraso yacu, dukore. Abamama batoya, message nari mbafite ni nabo nari mfite message yanje kuri mwebwe. Umumama muto wese, mureke duhaguruke tuve mu buzima busanzwe dutuyemo, ubuzima bwo kugaragaza kuko uri umugore w'umujyi. Kugira ngo bigaragare ko uri umugore w'umujyi ni uko wambara amagrande super, ukaba ufite amavalize arimo amagrande super atanu, atandatu. Ibyo rwose nta gaciro biduhesheje. Agaciro kawe ni ukuba umugore ufite imirimo uhakorera abandi, kandi n'abandi bazakwibukira. Muhaguruke dukore, dukunde ubwoko bwacu, dukunde bene wacu. Icya kabiri, muhaguruke twige. Abagore batoya, muhaguruke twige, kuko aziye kuko yabivuze ngo iriya misozi yamenetsweho amaraso, ntibashaka kuzajana abaswa benshi b'abagore kuri iriya misozi. Muhaguruke twige. Ubu nyine turi mu kibanza kitwemera kuba wakwiga ikintu, ejo n'ejo bundi ukakizamura kikagira bariya abana akamaro. Muhaguruke twige. Umuntu wese ufite umutwe udafite ikibazo, muhaguruke twige, atari ukuba gusa ngo utere imbere ku bwawe, ariko ngo uzagire akamaro bariya bantu. Icya gatatu, amajambo yanjye atatu nari mbafitiye abagore batoya, udafite ikindi kibazo, izindi complications z'umubiri, mureke tubyare, mureke tubyare. Abamama dusengana ibyo bintu babinziho. Abantu dusengana barabizi. Ba mama muzi abana bamaze gupfira kuri iriya misozi, muzi abantu bamaze gupfira hariya hantu, muzi Abanyamurenge tumaze gutakaza. Ese nutabyara ninde uzobyara Umunyamurenge? Fase nanashimira abamama bakuru kabisa, salute. Ndashima abamama bakuru kuba mwaratubyariye. Iyo mutabyara wa rugamba tuba dufite aba bararwanye, iyo mutabyara ubu nyine tuba dufite bariya basore iriya ruguru. Ariko koko mwabyaye, uru rugamba mugiye guhesha Abanyamurenge gakondo. Rero muve mu mabona ba mama, mubyare. Thank you. Ngaho Mike.